Ntabyo nzi. Ninakurusha cyo gukunda nawe tugume gutya twari twimereye mu byo gukunda. Shase ako ntabwo uzi ko umuntu aba ari gukura. Ese ninde utari gukura hano? Ninde se utari gukura muri quartier? Bisi uyu nawe kujya cyo kujya gukunda. Kandi njyewe ubu ngubu ubukwe nahita mbuhagarika. Cyo kujya guhagarika ubukwe no kujya kunyigisha nanjye maze nuko ntabwo ngiye binshimishije. Sha besito, byore. N'isura ryawe bigende gute? Uri ku kimwe kiragukubita kandi ntabwo. Man, uzi ko mama amaze kumbwira ngo maze gukura neza, ubona twazaguma muri kino hafi. Njye se mama ntabwo yabimbwiye cyangwa? Yego, wari umuhungu. Ndetse we nturi umukobwa. Ah, besi ujye kwitwara gutya. Shawa. Ibyo byo kujya kwitwara gutya maze ntabwo ari byiza, ntabwo bikubereye maze. Basi mobera yo kumva agahinda gashya mwese kigukubitiye icy'ubundi ngo bigende gutya. Nakubwiye ngo arebye muri phone yanjye ahita ankubita. Hari phone atagukubita akakuziza ikizo. Ese ntabwo ubona ko uri umukobwa mwiza? Ntabwo uri Sha, romantique se? Ntabwo mbi ibyo ngibyo bwaho, ntabwo ndi romantique, ntabwo. Ese nanjye ikibazo ni iki? Ntabyo nigiye mise munganizira hano. Sha besi, umaze ngiye maze ndumva umpangayikishije.